Ikiganiro wigeze kuba umudepite yagejeje kubari bateraniye mu cyumba cy'inama kibanze ku buzima bwe yemeza ko aho yavuye mu buzima buciriritse n'abandi bashobora kuhava. Inzu yabagamo ibihumbi bitanu buri kwezi nyuma y'uko aje Kigali avuye iwabo i Nyamasheke aje kuhashakisha ubuzima kimwe n'abandi, rimwe na rimwe akabona amahirwe yo kujya mu mahanga ariko akagaruka i Kigali akiri wa wundi uba mu kazu gasuzuguritse kugeza ubwo inzozi ze zabaye impamo. Wakwenwaga n'abamuzi bazi n'umuryango we ndetse we yacikishirije mu mwaka wa gatatu aza kuzaba umudepite kuri ubu n'umuyobozi w'itorero ry'igihugu. Edouard Bamporiki yabwiye abiganje mu rubyiruko ko iyo umuntu agiye mu ngeso mbi za benshi aba yamaze gutakaza inzozi z'icyo ashaka kuzaba. Umuntu ushaka kuzaba umuyobozi yaba guhera kuri Irake kugeza ku itorero kugeza kuri minisiteri kugeza ku gihugu, hari ibintu abantu bakora ari igihumbi wowe udakwiye gukora urumwe, kuko nyuma y'imyaka 20 babana igihumbi bapfapfanye ni wowe uzaba ubayoboye. Iyo ushatse kujya mu ngeso iri gukorwa na benshi uba umaze gutakaza inzozi z'icyo ushaka kuzaba cyo, kuko ntuhuje n'inzozi. Kuva aho itorero rigarukiye mu Rwanda abamaze gutozwa bajya kugera kuri miliyoni ebyiri. Bamporiki Edouard yaje i Kigali mu mwaka w'ibihumbi bibiri aje gushaka imibereho kimwe n'abandi, kubwe kuza i Kigali ngo si ngombwa, aho ariho hose inzu zizakomeza kuba za zindi. Ingenzi i Kigali dushobora kuba twaraziye rimwe turi nk'urubyiruko, wenda tuvuge niba ari ibihumbi bibiri byinjiye muri Kigali uwo munsi, ugiye kutureba wasanga muri ibyo bihumbi bibiri byaje muri Kigali hari abarushijwe amahirwe n'abasigaye mu cyaro. Turavuga ngo aho waba uri hose ufite icyo ushaka kugeraho, aho ugikorera n'uburyo ugikora wakigeraho. Hari abantu benshi bateye imbere bazi Kigali baje guhaha, baje Kigali baje kuhubaka, ariko batanahatura bafite ubushobozi bwabo. Buriya inzozi aho wazigirira hose icy'ingenzi ni ukuzigira no kuzirinda no guharanira kuzazigeraho. Abanyeshuri barimo n'abamaze igihe batozwa hari iki biganiro bibafasha. Ntabaye mvuye muri ubu buzima ngomba kukigeraho ijana ku ijana. Ukuntu atigeze acika intege mu buzima bwe yarabayeho, ikigaragara yavuye hasi, ariko yahura na perezida ntibimuce intege gutaha mu nzu y'ibihumbi bitanu. Icyo cyubahiro ngo ashake kwizamura cyane, ahubwo we kubera ko yari afite intego byatumye agera ku cyo yashakaga. Numva rwose binkundiye naza zamuka nk'ibyo ndimo niga, nibura nkagera ku rwego rwa ministre ubucuruzi n'inganda, kuko n'ubundi ibyo ndimo birashoboka. Icya mbere ni intego, ushaka gukorana ibyo bintu n'umugambi ndazifite kandi za hafi kabisa, ntabwo ari kera cyane. Njyewe mu myaka iri imbere itari myinshi nzaba ndi ministre ushinzwe ishoramari. Umuyobozi wa UNIRAC Dr. Ngamije Jean avuga ko amasomo bahabwa mu itorero abafasha guhindura imyumvire no kuba abanyarwanda beza. Rero bikorwa byayo mwabonye ko batangiranye imbaraga basanze abandi, ni ikintu kimaze guhabwa agaciro mu Rwanda bitanatuma rero ntabwo baviramo aho. Buriya ntibishoboka, ntabwo umuntu yaviramo aho ahuye n'inyigisho nk'izo tumaze kumva, noneho bigahoraho bizatuma tugira abanyarwanda basobanutse mu gihe kiri imbere. Kaminuza y'abareke b'abadivantiste kuri ubu ifite amashami atatu, aha kuri mu mujyi wa Kigali higira abagera ku bihumbi bitatu.